Si wowe wamuzanye? Kuba naramuzanye se bihuriye n'uko bamutwaye? Ibi ni ibintu byaba ku muntu wese, ibi ni ibintu byaba ku muntu wese. Ahubwo icyo dukwiye kwibaza aka kanya ni ugukora iki? Njye bundi nari mbizi ko bino bintu bizambaho. Ubundi se Rwose. Kuki yagiye umureba ntumugaruke? Ko ari byo bintu twakibaza. Si yari ari kumwe nawe se? Si wowe mwe muri kumwe? Kuki yagiye ntumugaruke? Abantu urabona kwitana ba mwana nibyo bikenewe kano kanya. Hano twe twihaye intego yo kumenya uko byagenze. Mbere na mbere, Queen ntitwari tuzi uwo ari we, nitwe tuzi ko yamenye nyina ya Nick. Muri makeya, twese twari turi mu rujijo dushaka kuruvamo. Nta kindi twari gukora, ni ugukora iperereza natwe tukamenya uko byagenze. Wagenda irari narimubonagamo, ntabwo ari kugaruka. Igihe wagenda irari narimubonagamo kabisa. Kandi umugabo mbwa aseka imbohe. Irari se wowe rurikuye hehe? Ahubwo se ko aribonagamo, kuki atamubujije? Niba wararimubonagamo se, kuki utamubujije? Ariko si Wamungana. Uko umuzi uriya yakumva? Urumva yakumva? Urabona yakumva koko? Iby'irari wari uyizanye ute? Ntabwo yakumva uriya, niyo wamubwira akaza ntabwo yakumva ahubwo. Rero nifite n'ubwoba. None se ubundi iyo bigenze kuriya, buriya haba hakurikiyeho iki? Ni ugufungwa. Gufungwa? Urabona se atwawe n'abapadiri ku buryo wenda bamujyanye muri seminari? Rero atwaye na tonto wiwe, nta kibazo. Ubwo se turakora iki noneho? Njye nicyo ndi kwibaza ubu ngubu. Turakora iki, bro? Turakora iki ko ibi bintu noneho birenze, bro? Ibyo Uzi iwabo se? Ibyo ngaho ibaza, nakagombye kubikubaza wowe wamuzanye. Ngenzi waba se? Njye twahuye gutyo kabisa nk'uko wahura n'undi Ariko wese. sifu, nk'ubu uri mu biki bw'umwuka? Twahuye kabisa nk'uko wahura n'undi wese, ariko Morgan ni wowe mukuru, niwe wagakwiye kureba ukavuga ati: "Umwana ahantu agiye ntabwo hizewe, reka ngiye mugarure." Nawe wakamukemuye, polisi nizo zimukebuye mwisimame rero. Kuza n'amagambo menshi, mwana. Amagambo menshi Ibyo ari yayo. kukubwira se sibyo? Ino sibyo ndi kubwira, sibyo njye ndi kubwira, sibyo. Si wowe mwari muri kumwe guhera kare? Ibyo ngibyo nibyo bikenewe muri kano Aka kanya. kanya umuntu w'inshuti yacu baramujyanye, none urumva biragenda bite? Njye umujyanye se? Ntabwo ari wowe mujyanye, ariko wabigizemo uruhare. Ni mwe yahanaguraga urukweto mutari kumwe, yateye pasi mutari kumwe. Ahubwo siriya pasi yari yanayikuye ko nta pasi twigeze tugura muri runo rugo. Niwe wayimutiriye, ntumubona se? Kandi sifu, ushaka wagenza make, mureke dutuze, dushyire hamwe, turebe icyakorwa. Ntabwo gushwana cyangwa tuburana aribyo bikenewe muri kano kanya. Ngiye muri kano kanya ni mwere urimo hagati yanjye nubwo nicaye. Icya mbere ni wowe wamuzanye, none ngo nta nubwo uzi iwabo wowe. Icya kabiri, yozaga inkweto, atera ipasi, byose ubireba. Nawe niwe wamucumbikiye. Wowe se niwe, si wowe wamucumbikiye? Si wowe wamuzanye? Kuki utamwanze? Yegora, yagutegetse kumucumbikira? Gusa reka mbabwire, mbabwize ukuri, ibintu birakomeye. Si undi kuki atahise yiruka kibona abapolisi? Wacyumvishe? Gusa wabacika Wacyumvishe? nanone ntiwabacika. Kamumena umutwe. Simbyumva. Asemani, buri gihe no mu bibazo uzanamo imikino nk'iyo ngiyo. Mwana, izo blague zawe, mwana, uzijye gumana iwanyu, uri kubyumva? Ugenda uzikina na bagenzi bawe hariya hepfo, abandi mujya mwirirwana, ntukajye utuzanaho. Yabacika wabona wese ubu ngubu muri kano kanya, iyo bari abantu bose baje aha ngaha bari kubacika wowe. Ko nacikaga ba animateurs? Yego Krishna we. Man, uzi ko bino bintu bibaye neza neza, birasa nk'iby'umuniga wanjye bita Dive byamubayeho, bro. Baraje neza, iriya situation nk'iyi ngiyi ibaye, man, neza neza niko byagenze. Ese yararokotse cyangwa n'ubundi baramukatiye? Bamukatiye 25, man, we Sek ni 25. 25, man. Ukuntu uri kwibarisha ariko se Man, ibaze rero n'umuvandimwe agiye kuriya, bro. Kandi man, na Dive yagiye mu mikino kuriya, yagiye tuzi ko ari umwere, man. We yaranijyanye, apana nka kuriya bamujyanye, man. We yarijyanye aragenda, man. Agezeyo, bro, man, baramubwiye tuba wicaye, turaje tumukurikirane. Umunsi ubu ngubu sari gukurura ishene, man, mu mikino. 25 siko yavamo agana nka papa. Ahubwo se wavuze ko umuntu bafunze uwo kivuka bari bamufungura se? Ubu ntaravamo. N'ubu ngubu ntabwo aravamo. Ngaho ibaze ni nka papa we bafunze, we bagutwika, ubu ngubu umwana ahura ntakumenye. None se ubundi bigenda bite? Buriya ni ukuhita ashaka umwavoka akahita Aya mwavoka se turayafite? Ariko ntikiramuhama. Ntikiramuhama, ariko nyine ubwo agiye kuba akubise basi 30 jours. 30 jours se uzi iyo ariyo wowe ubundi? Ibintu bitangiye kuntera n'inzara, ngiye kubera gutekereza cyane. Ariko reka mbereke gusa mpa nka bibiri aho. Kiki? Umuntu anywe byeri, ntabwo watekereza utanyweye. Sifu. Ngaho nyumvira ko Ariko se Azize iki? Azize iki we nyine se? Azize Nta azize cyapa iki? ufite. Azize Azize iki iki nyine? Se azize byeri, none ashaka byeri nawe ya kabiri byonyine. Umva indarane. Kuba azize Umva inda nyine, umva indarane. Kuba azize se, abasigaye twicwe n'icyaka. Umva nyine nawe indarane ufite kano kanya, isindwe tu, isindwe tu mu nzu yanjye. Ugiye kunywera ko mugenzi wacu nyine ari mu kamashu. Oya, ni ukugira ngo dutekereze Tugiye neza, ni ukugira dutekereze neza. Niba ufite Utekereza ko ikiraka washyiramo ntabwo icupa se? Njye reka nkubwire, ntabwo ari icupa, ni icyo kunywa icyo ari cyo cyose, sibyo? Njyewe niyo wamba Umva, basi we yamuyita ya fanta, ngenda ngenda ngwe byeri, ariko ntari. Ariko se sifu we, ariko robine yuzuye. Uyu muniga ahorana icyaka neza neza, wagira ngo ni umurima w'umuceri cyangwa se umurima w'ibisheke. Ariko si icyaka hari umuntu utakigira. Mwebwe reka mbabwire, sibyo? Icyaka We ni mu ntiza bibazo. bibiri, ntiza bibiri. Icyaka ni Njyewe mu ibitekerezo bibazo. ndabifite nuko bitari kuza. Njyewe ibitekerezo ndabifite nuko bitari kuza. Ibitekerezo We nizi biza ari 2000. uko ufunguye We byeri. nizi 2000, we nkwereke. Noneho ubwo ibitekerezo byawe bifungurana na byeri. Njyewe ibitekerezo byanjye ntibyaza mfite icyaka, nicyo nkubwiye, icyo nicyo njye nakubwira. Sa noneho Kabisa. ibitekerezo byawe Urumva? bigumana. Njyewe nahita nkwereka uburyo dukurisha muri Ayo rubanda. bibiri twayaheraho dutega tujya kumureba. Ngaho agenda unywe ari amazi unarigate n'iriya munyu, ko aribyo byonyine biri mu nzu. Ibyo biri nta nubwo yanatekereza ngo wenda ngo tugende tuguremo n'akanusu k'umuceri Ako siko- n'ibishyimbo ngo dukarange ko turye. ndi kuvugira Kirimo hasi, kirazana ukavugira byeri. Ko mvugira hasi ukavugira hejuru. Ngaho nawe vugira hejuru, njye mvugire hasi. Noneho nibwo ubyibutse ko ndi kukumena amatwi. Sifu ndabona atangiye kujya azana bya bintu byiwe by'inka yarembye. Za blague zawe hano ntabwo zikenewe, sibyo? Turi kumvikana? Kanze gato. Nushaka ntugaruke bro. Njye kabisa njye ndabona bino bintu biteye ubwoba pe, biteye n'ishozi. Uzi noneho Dive man, Dive ntabikubwiye bro, yaragiye abakana nu man, hari ahantu ntabwo ari ahantu pe, wagira ngo uba uri mu ikarito bro. Ibaze kuba man, ibaze nawe wagushyira mu ikarito, none aragiye. Man, ndabyumva, kuko n'imyaka 25 nayo ubwayo ntabwo bawukatisa ibi ubwayo ukareba ko utahita urangira. Njye rero ubu sinzi ikintu tugiye gukora pe. Ubu n'ikindi. Si ugiye? Njye hano hirya gato. Mwese umuntu bamujyane, business zihagarare. Hari ahantu wabitse amafaranga ugiye kuyajyana. Mwebwe ahubwo musigare mubyigaho, nabonye n'ubundi mwari mugeze kure, musigare mubyigaho, nanjye ndabanje ubwo. Iki kibazo twenyine turi babiri, waje tugafatanya ikibazo cya mugenzi wacu. Imitwe ibiri yateraniye ikibazo kimwe cyayinanira. Ibaye itatu bitwaye iki? Ibaye ibiri se bitwaye iki? Wa gatatu tukajya gushaka ubundi buryo bw'imibereho. Ni ukuba tuzi ko tubanye n'umuntu ubu se ari we batwaye, noneho natwe tukamera gutya. Ese ko najya njya mu bakobwa byambaho bite? Wamwumvishe umugabo mbwa aseka imbohesha, aseka iki? Aseka imbohe. Ariko mwebwe mukomeze mubiganire, sibyo? Ubundi numvise Harya ngo ugiye gushaka yego mushoramari we, ngaho genda uzabe tycoon. Ngaho tumuka. Reka ngende, muranshimira ngarutse. Moga sha, njye ndabona bino bintu birimo birandenga. Njye koko bino bintu byansigiye isomo nazibagirwa pe, ndabona birimo birandenga sha. Ongeye twanywesha. Meze bite se? Ibitekerezo biri kuza neza se? Noneho ubu ngubu bigiye guhita biza fresh noneho, sibyo? Ubu ngubu. Ngubu njye natanga n'igitekerezo. Uriya muvandimwe rero, ukuntu bamujyanye, njye nabonye binakemangwa. Bikemangwa bite? Ese umuntu araza agafata umuntu nta no kumubaza, nta n'iki? Uretse ko natwe nta kintu twari gukora, twagomba kuguma aho ngaho dutegereje, nta kindi kintu twari gukora. Ariko ikawubwira Morgan, ikawubwira uriya mukoboyi, njye ava hano ejo, njye narabikekaga, sibyo? Njye narabikeka, ariko Kuki utamuhagaritse? Ntabwo uri kumuhagarika. No se umuntu ni mukuru, nawe ahantu agiye arahazi, sibyo? Ibintu agiyemo arabizi. Ni ukuvuga ngo ibintu agiyemo azabyirengera, ariko ntitwamutererana kuko natwe turi inshuti ze. Ntabwo twamutererana ngo ibintu yagiyemo yari abizi, bikiri biki, bla bla bla. Ntabwo twamutererana. Ariko rwose ko nanga igitekerezo ukanca mu ijambo, Moga. Ko nanga igitekerezo ukanca mu ijambo kandi turi gusangira. Nuko nta Turi no gitekerezo kunywa cyiza ibintu muri bimwe. kuvuga. Turi no kunywa ibintu bimwe. Nta gitekerezo kimaze ndi kuvuga, ariko amandazi aka kanya ndayaguhaye, nibura nshima icyo kintu. Amandazi niyo dukeneye kano kanya, cyangwa dukeneye ibintu byari ngombwa na mugenzi wacu? Moga ni nsubiza. Moga na Moga, wari nsubiza, wari nsubiza. Mwambabare se basi mukareka imikino ndiguhereze, niba utangiye no kubiducyurira. Njyewe ntabwo ari ukubacyurira irindazi, kuko nyabahaye nk'abantu b'inshuti zanjye, nawe warimba, sibyo? Wajya kubona. Ariko reka nkubwire, uriya muvandimwe pe, byonyine n'ahantu ari gutekereza iki? Ariko ibyo Mwese nyine wakabimenya. Tubyibaza, ari gutekereza. Ibyo bintu bitekereze, iyo uza kuba wanabitekereje kare, ntabwo uba ucunamutse hano mu nzu ngo Reka ugende. mbitekereze. Uri kwa ibyo ari byose arababaye, ibyo ari byose ahantu arababaye, ibyo ari byose ahantu arababaye, kuko nanjye mbitekerejeho, uriya mukobwa yahuye. Wakabimenye se aho Ariko se wa mugani, ko numva kuvuga ibintu bya Dive byagenze bite? Bamaze kumujyana? Ndimo ndakubwira ngo amaze amezi angahe? 3 afunze, 3 afunze, kandi wagira ngo amaze imyaka 2 afunze. Ibaza yari ahantu. Nawe yashinjwaga biriya se? We noneho nta nubwo byanagaragaraga nk'uriya, kuko uyu nguyu we polisi iraje iramwitwarira, kandi Dive we twumvaga ari ibintu byoroshye, bamuhamagaye kuri telefone arijyana. Babo we. Twaba tubaza amakuru y'abavoka se buriya? Hari umwavoka muziranye? Ndimo ndakubwira ngo umuntu mukuru tuziranye twebwe ni landlord, urimo uratubaza. Njye hari urubanza wigeze ubona njyamo? N'uru nguru ngiye kujyamo si wowe wari urunzaniye. Landlord se we tuziranye ni umucamanza cyangwa ni umwavoka? Ariko Moga, twabaza amakuru, cya mbere ni amakuru, twagenda tubaza no mu nshuti. Njye Ntabwo ari ikintu ngombwa ngo nshaka twari ni uko tumuzi. tuzongera kwitana ba mwana, kuko muri kano kanya ntabwo tuzi ahantu uvanye n'amandazi. Ushobora no gusanga uyibye, dushobora kujya kubona ukabona natwe baje badupakiye nk'uko bapakiye mugenzi Twase wacu. nyihereho. Ntacyo nawe bugure. N'uburozi wawe. Utansaba gusa ni ibitekerezo. Ngaho. Ibitekerezo bihise. Nk'utu Ubu iyo uza kuba ufite ibitekerezo, aka kanya ntabwo tuba tukicaye aha. Uba mu cyimbo cyo kujya hariya, twari kuba twicaye tugatekereza, tukavira aha ngaha rimwe tujya kureba Na n'ahantu bikeya afite arujya banamujyana. kubishakira muri byeri, nubwo yayinguriye ntacyo, reka mfe kukavyiyumvira, ariko ntabwo Ariko Moga, byari umaze kugeza mu cya kabiri, utangiye kuvuga ngo ibiki n'ibiki. Mu cya kabiri ni i Muhanga shaka. Wari kwizera nka yanga se? Mu cya kabiri ni agace rimwe shaka. iruta zero. Ngaho gito ubwo kabisa, nubwo wa mugani twishimye, nanjye nagarukira umuvandimwe. Inde wishimye? Ariko si wowe urimo ubundi se wamugana murimo muranywa byeri njye? Ariko kutangiye kuducurira wowe, wajya turi kunywa idashiramo. Mbacurira gute? Byeri. Ubundi twayiguhaye akayanga. Akayanga. Twayiguhaye akayanga nubwo None nawe se turi nyine buyinywe. mwakabimenye. Nubwo nawe turi buyinywe. Gabanya ijambo rero, byeri mu kanwa kawe, wakwirira akarindazi kawe ukumva ukuntu Yesu agira neza, ibindi ukabireka. Ariko uzi ko neza neza wagira ngo Nyine gake gake gake. Icyo mpfa n'inzoga rero, nazo umuntu azinywa zishiramo. Mandazi, shaka inkende twongeremo andi mandazi kabisa. Ubona se ko nyine Sifu, sifu. Karame. Inzoga yawe iri gushiramo umwanda, kuyimwishiramo nicyo kibazo cyayo. Na Morgan nari nizeye nawe birarangiye. Mwana, icupa ryaje, wanyizera gute? Hejuru yande? Hejuru y'ibinyabibazo, hejuru byose, ibintu byose ni wowe bitera. Icya mbere Yannick niwe wamuzanye, niwe wamuje, nawe niwe wanshutse. None n'uyu nguyu twari turimo turatekereza ukuntu tugiye gukora ibintu byose ngo birangire, uramushutse, uramuroza. Usa urumva biri bugende bite? Ariko ubundi wowe uruzuye cyangwa uracagaze? Dufite ikibazo cyo kubura mugenzi wacu, twongereho n'iki cyaha? Si uko se? Twagabanyije Igitego. ibibazo, igitego, tugabanye ibibazo. Gite reka Tugabanye tubanze ibibazo tunywe rwose. Dushire ubwenge kujya wa mugani. Noneho ngo nibwo ushyize ubwenge ku gihe. Ndi kumva insinga mu mutwe zitangiye kugenda zikoranaho neza. Uri kubyumva ko USB ziri kugenda zicomeka, ni uko ngo nabikubwiye. Ariko mugani, ako kantu uri kukumva? Ikibazo ni uko Mwe muretse gato. Nawe tuguye kuri byeri se? Wapi, muribuka Yannick bamujyana? Ako se ubwo umuntu yaba afite ubwonko bw'ifi kugira ngo yibagirwe ibintu bibaye mu kanya koko, bibaye mu kanya? Soko. Bamujyana, bamujyanye wenyine. Agira ngo bamutware nande wundi se? Yegora. Sha. Ayo bamujyanye wenyine nyine. Kandi koko bamujyana, bamujyanye nta telefone afite, kandi nirimo amakuru yadufasha. Yasize hehe rero? Mu nzu. Asisifu, ko utaza kudufasha gushaka ino telefone? Ngwino bantu. Ubu noneho turamenya wigurishije kuri iki iyi. Cyonyine tuba dufite urakigurisha. Ariko uzi koko neza umuntu agenda akaba umucakara wenda. Aratekereza se uyu nguyu? Ubu se naramuka aje, telefone aramubwira ko iri Nawe hehe? atekereza, aramutse agarutse telefone ye agasanga idahari, ubwo Umunota umwe wamubwira ngo iki? agiye gusa, umunota umwe agiye gusa. Nta n'amasegonda aciyemo. Tumbutu. Nta jambo Tumbutu. tujye kuvuga ahangaha, tubwira ahantu telefone wayigurishije tujye kuyigarura. Tumbutu. Aho se Tumbutu. nyiri telefone iba yagiye, telefone yasigamo. Ajya hehe? Ukagenda Ajya hehe? urebe wawe reba, nta soni wowe uratinyuka. Ubundi abandi bagira inda n'akadomo, ariko we ni urudomo. Inda yaramurenze gusa, arifata akajya kuzana amabyeri tuzi ahantu yakuye ko mugiye gugurisha telefone y'abandi. We ntabwo. Kanywe nzobya nk'iki nese? Yari kubirota ko ari telefone wagurisha. Ndifashe ndabirota kandi ndimo ndabikeka, ndimo Imbécile ketiye. Ariko se ntabwo twari dukeneye amafaranga? Cyangwa Wa se mafaranga aho ngaho y'iki? Niyo tunabimenya basi tukanagura n'inkoko. Si uko Byeri ubu nujya kuzinyara, nujya kuzinyara. Ubwenge bucurama, nta n'ikintu kizima dukuyemo, na mugenzi wacu agiye kuborera muri gereza gusa. Ngaho basi tugende turebe umuntu nayikora. Turamenye se ari hehe, ari hehe uwo muntu? Urahazi? Uramuzi? Ntabi. Twari tugize Imana tubonye aho dutangirira tumenya koko ibyabaye. Duhita tureba nimero baheruka kuvuga. Cyane cyane amasaha agiye kuramo umukobwa. Twanaberamo n'amafoto y'uwo mukobwa tukavuga. None se bro, ko naguhaye telefone yaka ikaba itakabite? Kuko nanjye nashakaga guhita nyigurisha, nahise nyiforomata. Ariko nyumve. Ikintu rukumbi cyari kigiye gutuma tumenya ibyabaye kuri Yannick mu ijoro, ako kanya cyese kibura bitewe no guhubuka kwa Sifu. Uratubaza iki? Telefone tuyibuze, urabona itajya gufungisha Yannick? Dore n'imvura iraguye. Ariko mwe muretse Yannick nk'umuntu ugezweho, mutekereje neza, urumva nimero yazibika kuri simukadi gusa? Email.